reka wenda nkoreshe ngo reka tubaze dufate icyo nakwita hypothesis zero null hypothesis twemeze ko yabikoze yes icyo ni cyambere yego ese ndimbati niki ndimbati cyambere no umuntu yego yambaye umubiri birashoboka ko byabaho yego wenda nuko nimbivuga ko abantu wenda babyumve neza ntabwo ari wo nteribuye ariko kuba yaba yarabikoze ha kidasanzwe mbona kuko ni ibintu bikorwa yego abenshi nuko batanagaragara cyangwa babe bavuzwe cyangwa babe bashyizwe mu itangazamakuru ariko benshi barabikora benshi barabikora cyane cyane nuko nyine ni bya bindi ngo nuko rero uwo muhanuzi ati umwana yarwaye rero nawe utereka nje kumusura akubera ibamba mu byukuri abimbwira numvaga arwaye koko numvaga najya kumusura ndamubwira arwariye he arambwira ngo nikibagabaga ndambwira nto kene ntacyo ndaza kumusura umbwira aho ari atoya turumva tugiye gutaha bagiye kudusezerera nawe nta kibazo nanjye ndahagera atoya ati ntago abaganga bakwemerera bikanda avuga se uyu muntu uri kumbwira ngo abagane banyemerera umuntu ari mu bitaro ni kubera iki numva mbyibajeho nyine ndavuga nti mbese nkomeza kugenda mbona utumenyetso cy'uko uyu muntu ashaka kuba ari umutubuzi buke rero noneho arampamagara hashize iminsi ati rwose napfushije papa kandi nta buryo bwo kujyayo ndakwinginze nyoherereza amafaranga njye gutabara avuga ko yapfushije papa yapfushije papa ndamubwira rero yo ko ari ibyago numvaga ari byo ntabwo nigeze numva hari nkurumva ntuhita utekereza ko ari ukubeshya yego birumvikana umuntu noneho ubesha kubeshyera sego yapfuye yewe nabonye kwa mbeshye ndamubwira ni rero ni ibyago muzashyingura ryari hehe arambwira tuzashyingura ejo ndamubwira nti yone ntacyo ntituzagutabara ni wowe umbwire gahunda uko imeze ejo tuzagutabare uburyo bwo kugenda se ni ugutega ni bisi ibintu nk'ibyo arambwira ngo sawa nimugoroba rero aza kumpamagara nza kumuhamagara amubaza gahunda uko imeze arambwira ati urumva yewe ati ntiwigore ntiwiriguza ntuzaze ntacyo wanyohereza amafaranga nkajyayo ni kure ndavuga nta kibazo jyewe nzaza tujyane umubwiye ati reka reka ati niba warakurikije ikiganiro wumvise avi yabivuze yuko nta gahunda afite yego navuze ngo ugiye kungurisha oya reka reka babangira umu harya ni umukino umuhuza ni umuranga ni umuranga ababwira ntishwishwiti reka tazabikwibwirira kuri kamera yego ubwo rero yuvuze karu nkaka umuhamba nk'abajije manyira ngo nze kumuharinke we ntiwumvishe gusa nyine yari ukubwira uti jye nta kibazo nze nsisita mpaka bikunze ahubwo nti ngaho gerageza urebe ko bizakunda akananirwa nyine bikiri mu nzira noneho mubwire akomeze nsisite wenda bizera you never know oya gusa ntabwo namwakuraje nabamubeshye ntabwo wamakuraje yego ntabwo byavamo ariko si icyaha ntabwo ari icyaha uwo ni igihe ni uko numva ibintu ndavuga kuri uwo nguwo oya ntabwo ari icyaha ntabwo ari ni uburenganzira ni uburenganzira cyane rwose oya nta kosa afite nta n'icyaha yakoze yabibaho uvuga iki ku bantu bashobora kuba bari libre bashobora guteretwa reka ariko mbyita ugasanga basubije nabi baratutse muri ibyo byemezo wenda bafite by'uko abona akavuga ati ndumva kongera gushaka bitandimo nona ariko ukaba wakora icyo bita vexe quelque de l'amour propre ukamusubiza ibibaza nabi cyangwa umwishongoyeho bikomeye wenda buriya ntiba harimo kwibeshya buriya umuntu ubikora utyo ndagaruka kuri cya kindi inshuti bakunzi ba iyobokamana tv turabasuhuje mu izina rya yesu kristo ni kwa kundi mumenyere ko tugera gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo murabona ko twicaranye n'umutumirwa wacu niwe tugiye kuganira ni munyemerere dutangire tumusuhuza tumuhereze ikaze kwiyobokamana tv mwiriwe neza kandi muraho murakomeye mwiriwe neza amakuru amakuru meza wawe tubaha ikaze kwiyobokamana tv yego turabashimiye muragerageza kongera ijwi yego yego yes muratangirana no kwibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo tugiye kubana nande muri kino kiganiro yego murakoze nitwa musabyezu Justine murakomeje Justine
ndakomeye. Wow. Ikiganiro twakoze ubushize abantu baragikunze cyane, kiri mu buhamya bwawe, ngira ngo tuba twashyizeho nimero za telefone kugira ngo abantu bahe feedback nyiri ikiganiro. Hari zo baguhaye wenda hari nabo wagiriye umumaro bashobora kuba barahuye nk'ibyo ahuye nabyo? Ni benshi kandi koko abantu bafite ibibazo bitandukanye. Abantu benshi babuze abo babwira, abantu benshi babuze ababatega amatwi. Rero nagiye mbona abantu batandukanye bamagara tukaganira. Hari nk'abakubwira bati twebwe nta bantu dufite twa badutega amatwi, none tubabarire tukubwira ibibazo dufite. Hari nk'ababiri bafite gahunda yo kwiyahura, ariko tugenda tuganira nkabona ni ibintu bifite umumaro. Abandi ni abagiye bahura n'ibibazo byo kuba bapfusha abana, byo kuba babura abatware. Abo rero nabo turimo turaganira, benshi barambwira bati twe byaratunaniye kwiyakira. Ni gute wewe wiyakiriye? Ni gute waciye mu bintu nk'ibyo ukiyakira ugakomera? Ariko nyine nkababwira ko hari izindi mbaraga z'Imana isumba byose, arizo zanshoboje. Okay. Ubwo se wenda tuba tuganira n'ubu ni ngo tugirire abantu umumaro, buriya nk'umuntu wenda ugiye kugeze kuri etape y'uko yari agiye kwiyahura, buriya wamufashije gute wenda kugira ngo abe yareka ibyo bintu yari agiye gukora byo kubura ubuzima bwe, wenda agateza n'abandi bantu ibibazo? Ibi bintu ni ubujyanama, ni ubujyanama kandi ni urugendo. Ni ukuvuga ngo ni process ukorera umuntu. Icya mbere ubanza kumuha umwanya ukamutega amatwi. Byibuze yabona umuntu umutega amatwi uri hafi ye arongera akagira icyizere. Rero muri kumutega amatwi bituma ugenda umubwira buhoro buhoro, kandi ukamubwira ko umwumva. Icya mbere umubwira ko umwumva situasiyo arimo, mbese ukamufasha kuyibamo. Yego. Iyo umufasha kuyibamo, icyo gihe yumva ko byibuze hari umuntu uri kumwumva. Yes. Noneho iyo umaze kumwereka ko iyo situasiyo arimo uyumva, mbese ni nko kwambara urukweto rwe, ugerageza kwambara inkweto ye ukumva uko amerewe, hanyuma ukamwereka ko mu by'ukuri ababaye. Niba ari imiryango ukamubwira ko nyine koko yaraguhemukiye, niba ari umugabo, niba ari umugore, mbese ukamufasha urwo rugendo rwo kumva ko yarenganye, yababaye, yakomeretse, noneho ukaza kumujya ikintu. Ni urugendo, ntabwo ari ikintu gihita kiba ako kanya ngo umuntu niba agiye kwiyahura murahuye uramubwiye birarangiye. Oya, biba bisaba kumukurikirana, kumuba hafi, kumuvugisha umerewe ute, uburumva bimeze bite. Hari n'ababarananiwe kubabarira babahemukiye. Icyo gihe rero ni urugendo. Uvuze ku kubabarira, mpita nibuka akabazo umuntu yambajije ngira ngo twarimo tuganira ejo. Arimo arambwira ngo iyo dusenga mu isengesho rya Dawuri mu ijuru, hari ahantu tugera tukavuga ngo data ngo tubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Noneho umuntu ariko madevo arambwira ati ariko uzambariza abantu, kuko buriya ari irasengesho ntihari aho ridutsinda. Imana itubabarire nk'uko natwe tubabarira abandi. Justi abari kubigenza nawe uri kubisenga, we ndovuga ati wow, ndumva ndi proud yuko ukigero ngezeho cyo gutanga imbabazi. Nakwinginga Imana ngo imbabarire nk'uko mbabarira abandi. Iri sengesho rya Dawuri mu ijuru rikubiyemo ibintu byose, ubuzima bwa buri munsi, imibanire yacu n'Imana, ndetse n'imibanire yacu n'abantu, ndetse na buri munsi. Rero wenda nuko uhereye aho ngaho rirakomeye. Rimwe ubundi umuntu agira ikintu cyo kwikunda, ugashaka gusaba Imana, Mana mbabarira, nacumuye, naguye mu cyaha runaka, mbabarira. Ariko wowe ukananirwa kubabarira umuntu wagukoreye agakosa gato, ni nk'umutego. Niba ariko nabyita, Imana yaduteze kugira ngo ibyo byose iyo ugiye kubwira ngo Mana mbabarira nk'uko mbabarira nanjye iwacu, uhita ugira ubwoba ugahagarara, avuga ati ariko Mana ubu numbabarira nk'uko nanjye nababariye uriya ko nanze kumubabarira, jye uri bumbabarire. Ugasanga ni ikintu kigusubiza inyuma. Bibiliya avuga ngo mbere y'uko ujya gutura ituro ryawe ukibuka ko hari icyo upfa na mugenzi wawe, banza urisige ugende wikiranure na mugenzi wawe. Rero ni indererwamo twirebamo. Gusa Imana ni nyembabazi. Umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo ntabwo yatwitura ibihwanye nibyo twakiraniwe. Yego. Pardon gatoya. Aho hari udusimba no ku bandi batumirwa twavuze tunderanje no kwihangana. Aho ngaho nahaciye akakoma bawaze mbona bihanaguza, ahubwo nawe banza uribuze kukayoboka.
pore cyane rero urumva mu byukuri icyo gihe imana ntabwo yatubabarira nkuko tubabarira bitewe nuko ari inyampuwe ari inyembabazi ariko ubundi iramutse bikoze nkuko tubikora mu byukuri ntago ryarema nta ntacyo twacyura ariko wenda Yesu arivuga aribwira abigishwa ngo bajye babisenga buriya yarafite ikintu ashaka kubigisha yarago yashakaga kwigisha yuko abantu bakwiye kugira umutima wo kubabarira kubabarira ni ikintu gikomeye cyane noneho hari igihe ubabarira n'umuntu utagusabye imbabazi ni intambwe ikomeye cyane hari uwavuze ngo ubundi ngo kubabarira urabanza ukababara noneho ukabona kubabarira rimwe na rimwe hari n'igihe umuntu akubwira ati ukosereza umuntu ugahita umubwira wambabariye se mbabarira ukumva ni ibintu by'ako kanya kubabarira nabyo ni urugendo urabanza ukabifiringa ukabibamo ukumva ubwo bubabare kumva ubwo busharire bwabyo warangiza ukazatera intambwe yo kubabarira hari abo borohera guhita babikora ariko hari n'abananirwa guhita babikora ni ugushaka kuvuga rero ku muntu wenda uri kureba kino kiganiro ko isoma kwiye kwiga ari uko kugira ngo umuntu ababarire agomba kubanza kwibabaza nk'umukinnyi wa filime ukina muri City Med ukina mu manga series muri iyi minsi ngira ngo uruhando rwanyu cyangwa muri industry yanyu mufite niba mbyita akababaro bidashobora kuba akababaro ariko bikaba ari no kuvuga bati ibi ni ibiki bibaye cyangwa ubwo nabuze uko mbivuga ariko urabona hari umukinnyi wa filime ndetse munakinana muri City Med ntekereza nibyo witwa Ndimbati nyine yatawe muri yombi n'inzego nyine z'ubugenzacyaha akurikiranweho yo kiriya cyaha wabonye nyine uko ubizi biriya wabyakiriye gute ubivugaho iki wenda nk'umukinnyi mugenzi we tugiye kuganira hano kuyoboka mana ni ikibazo gikomeye ariko njye nkimara kubyumva nabifashe mu byiciro bibiri reka wenda nkoreshe ngo reka tubaze dufate icyo nakwita hypothesis zero null hypothesis twemeze ko yabikoze yes icyo ni icya mbere yego ese Ndimbati ni iki Ndimbati cya mbere ni umuntu yego yambaye umubiri birashoboka ko byabaho yego wenda nuko nimbivuga ko abantu wenda babyumve neza ntabwo ari wo ntera ibuye ariko kuba yaba yarabikoze nta kidasanzwe mbona kuko ni ibintu bikorwa yego abenshi nuko batanagaragara cyangwa babe bavuzwe cyangwa babe bashyizwe mu itangazamakuru ariko benshi barabikora benshi barabikora cyane cyane nuko nyine ni bya bindi ngo wateye ibuye mu gihuru hakavumbukamo ikintu ariko kuba Ndimbati yabikora ku ruhande rwanjye numva nta kidasanzwe yakoze ni ibintu bibaho impamvu uvuga ngo nta kidasanzwe yakoze ndisegura ni ukuvuga ngo ntabwo Ndimbati ari we muntu wa mbere ku isi waba ukoze ikintu nka kiriya ni ibintu bibaho ari abantu bakuru barabikora ngira ngo mwagiye mwumva n'amaraporo yagiye atangwa wenda nko mu gihe cya covid abana b'abangavu bagiye baterwa inda kandi bakaziterwa n'abantu bakuze hari abagiye bamenyekana hari n'abataramenyekanye rero kiriya ni ikintu nimvuga muri hipotezi yo kuvuga ngo twemeze ko yabikoze n'umuntu yambaye umubiri nkuko n'abandi bose byababaho icyo nicyo nshaka kuvuga kuri urwo ruhande birashoboka ijana ku ijana ko yabikora ariko kandi ntabwo ari igitangaza igitangaza mvuga ntabwo ari we waba ubikoze bwa mbere yego Bibiliya ivuga ngo ibyaha bya bamwe bigaragara hakiri kare hari rero abantu bamwe na bamwe bakora ibintu bigahita bigaragara nk'ibyaha ntabwo bikuyeho ko cyaba ari icyaha ntabwo ndi guhakana ko ari icyaha ni icyaha yaba yarakoze pe ndetse niba kinahanwa n'amategeko cyahanwa ibyo byo rwose ndabyemera ijana ku ijana ariko wenda abantu kuba bavuga bati ntibisanzwe abantu bagakucikamo igikuba impamvu ni uko icya mbere Ndimbati ni umuntu uzwi yego ni umuntu wari umaze kuzamuka cyane mu bijyanye na sinema rero kuba abantu babimenya biroroshye cyane kuko ni umuntu uzwi ni umustari yego kuba ari icyaha ni icyaha cyahanwa n'amategeko ariko kandi n'umuntu ni ibintu bisanzwe bibaho birakorwa noneho ni mfata iyindi hipotezi iri alternative mpakane
birashoboka ko bitabari byo bitabaye yego impamvu hano uvuga ko byaba bitarabaye hari abantu benshi batifuza iterambere ry'abandi birashoboka ko wenda ari akagambane uriya mwana w'umukobwa akaba ari abantu bamugiye mu matwi bakavuga bati wowe ndimbati wenda zaguha amafaranga menshi cyangwa wenda atuwagufasha wenda ndimbati yavuze ko wenda yabyemeye ati wenda nubwo yagufashaga ariko ndimbati n'umusari afite amafaranga menshi noneho wetanga ikirego wenda kugira ngo bigaragare bimenyekane aho noneho ndimo ndahakana birashoboka ko abantu baba baragiriye ishyari ndimbati bakavuga bati reka noneho kugira ngo tumugushe hasi yaramaze kuzamuka reka dukore iki kintu birashoboka ko nabyo byaba cyangwa n'uriya mukobwa ashobora kuba wenda yarabikoreshejwe n'umujinya n'umubabaro n'iki simbizi nubwo ngo jyewe ndi hagati yego ni birumvira kuko ibintu umuntu ataboneye n'amaso ye ntabwo jyewe njye nemeza urukiko rutara simbyemera sinanabihakana mera hagati cyane sishobora kumucira urubanza nubwo ngo ni igicucu ni ikigoryi yakoze amahano oya ntago mbizi sinzi ukuri kwabyo bagiye no kubikora ntabwo nari impari bo bwabo bafite ibyo bumvikanye ibyo bumvikanye rero bishobora kuba bitarubahirijwe cyangwa byarubahirijwe cyangwa ari ukugira ngo nanone ndimba atagira ate izina rye ripfe byose birashoboka ni muri urwo ruhande jyewe nabifashemo angira ngo birumvikana cyane rero muri comments zagiye zitambuka zitandukanye bamwe baravugaga bati ariko niba umukobwa agiye mu bugenzacyaha cyangwa agiye mu nyine kumukurega akajya mu itangazamakuru birumvikana nahagende rwose atari ko abana ntabwo bari bakwiye kujya mu itangazamakuru ku kibazo nka kiriya kitari na cyiza wenda bazakurejo bisange papa wabo kuko niwe niba ari abana be niwe papa wabo nyine byaragenze kuriya nabo byibona bakavuga bati mu byukuri uburenganzira bw'abana burimo burangirika nko kuri wowe ubibona gute ku ruhande rwanjye ndavuga nkanjye ntawe mpagarariye ngo mpagarariye ndumuvugizi runaka ariko ku ruhande rwanjye numva abana batari bakwiriye kujyamo abana bari innocent abana ibyabaye ntago bari bahari rero kuba bagiye kuba victime yuko bamenyekane ni banakura icyo ni gikomere kwanza icyo ni gikomere abana bazakurana byonyine umwana azabyiruka avuga ngo dore wa mwana ndimbati wa ndimbati dore wa mwana nyina yajyanye ibyo kwitangaza makuru birakorwa ariko mbona ku ruhande rwanjye ntabikora nta nubwo nagira inama kubikora niba bagiranye ikibazo ibyo byose ntabwo abana aribo bagize ikibazo ndimbati n'uriya mukobwa nibo bagiranye ikibazo bakagombye kubikemura kandi wenda ikindi navuga rimwe na mwari gihe twihutira kujya mu itangazamakuru tukumva ko ariho ibibazo biri bukemukire ariko byakagombye gukemukira hasi mu by'ukuri ubuyobozi bwacu hari inzego zigiye zikurikirana inzego zibanze zibasha gukemura ibibazo byananirana bikaba byafata intera bikajya ku rwego rwo hejuru rimwe na rimwe rero hari igihe umuntu ajya mu itangazamakuru kugira ngo wenda yumvikanisha akababaro ke nibyo hari n'ibibazo bikemukira mu itangazamakuru pe byinshi cyane bikemukira mu itangazamakuru ariko nk'iriya kesi yo gufata abana bazanye mu itangazamakuru abana baracyari bato nta uburenganzira bwabo mba numva butubahirijwe kuko ntibafite ntago baragira igihe cyo kwifatira icyemezo yego ariko madamu Justine iyo uri kubona wenda hari ibintu wenda abantu bajya bavugaho iyo ubona nk'umumama ukabona umuntu araje kuri social media mu buryo butandukanye akandagaza uwo bashakanye ikavuga ati nibira kamuvuga kabisa ku buryo bukomeye nyine hari igihe wenda ujya ureba bene ibyo biganiro nawe ubundi buriya bariya bamama cyangwa n'abagabo wenda bake bashobora kuba barabikoze cyangwa babikora ubundi buriya ni ngombwa yuko privacy y'urugo niba umuntu mwaragiranye ibibazo wenda mwaranatandukanye warukwiye wenda kubizana mu itangazamakuru cyangwa kubishyira muri public wenda kuriya muri buriya buryo ku ruhande rwanjye numva bitagakwiriye ariko ikibazo ni mwebwe musembura mwebwe banyamakuru ni mwebwe mukoresha abantu amakosa muba mushaka gutwika
mugashaka ku inkuru zanyu, inkuru mugiye gukora imenyekana cyane, ugasanga uragiye wifashishije uriya muntu, uramubwira ati ngwino. Mu by'ukuri wowe uri mu nyungu zawe, uriya ntabwo azi, hari n'abantu baba batazi ubwo burenganzira bwo kuvuga ati se ibintu ngiye kuvuga biragira iyihe ngaruka, haba kuri jye, haba ku mugabo wanjye, haba ku mugore wanjye, haba ku bana banjye. Rimwe na rimwe hari igihe umuntu areba akareba ibintu bya hafi, nturebe a long term, nturebe mu myaka iri imbere, ese ibi bintu navuze nta ngaruka bizangiraho, ese abana banjye nta ngaruka bizabagiraho. Yes. Rero itangazamakuru, wenda ndavuga ndabreminga abanyamakuru, akenshi mugira uruhare, nimwe mutuma ahanini abantu bazana ibintu byabo, kubera ko mwebwe muba muri mu kazi kanyu, yego mushaka inkuru, ariko uri uri hariya ntabwo azi, ntabwo azi ngo mu myaka ingahe iri imbere ibintu bisangiraho ingaruka. Rero ntago gye nemeranya nabo abazana urugo akarusasa imbere y'itangazamakuru, nta nubwo mpamye neza yuko ikibazo kiba gikemutse. Hari ibibazo bikemuka, ariko hari n'ibibazo bidakemuka kubera ko wabivuze ku itangazamakuru. Icya mbere, ushyize hanze umugabo wawe cyangwa se umugore wawe. Icyo ni ikintu isi yose izareba kitazava no mu isura y'abantu. Wenda tuvuge muranatandukanye. None se fine, niba mwaratandukanye ni ikihe kintu utegereje? Wakwikoreye ubuzima bwawe nawe akikorera ubwe, mugakomeza imibereho yanyu, ariko mudatumye isi ibota, isi bamenya. Ibi byose ariko nanone birapfira muri wa muryango. Ni ukuvuga ngo ntabwo abantu bakicara ngo baganire. Nibibarenga ibibazo biyambaze inshuti. Nibibarenga biyambaze, mbese bagende biyambaza abantu bafite ubwo bunararibonye mu kubaganiriza, mu kubakansoringa, ko hari n'igihe umuntu urugo rumunanira bitewe n'ibikomere bye, n'ibibazo yaciyemo, cyangwa se niwaba uko bari bameze. Rero ibyo byose ni ibibazo umuryango wakagombye kwicara ukareba, ariko uyu munsi wa none ntago bihari. Niyo mpamvu twihutira kujya mu itangazamakuru, abantu baratwumva, wenda niho batwumva vuba. Ariko nibanakumva, nibatwumva, ntibikuyeho cya kibazo. Aho uzaca uhita uhinduka umusitari, dore wa mugore watandukanye n'umugabo we, dore wa mugabo watandukanye n'umugore we, dore wa mugore wacaga inyuma umugabo, mbese ugasanga wubatse ikindi kintu, wubatse iyindi sura itari nziza mu bantu. Rero numva ubuzima bwite bw'abashakanye butaza kuri social media, cyane cyane ubwo busebanye, ubutari bwiza, butari bwiza. Ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane. N'ubundi bakunda kuvuga, iyo wenda abantu tubabibonye kuriya, reka tugaruke inyuma gato kuri ndibati ko gatoya, usanga bakunda kuvuga yuko industry ya movie cyangwa ya filime mu Rwanda ngo ibamo ubusambanye cyane, niko bakunda kuvuga. Ubu ndabihera ku makomanteri bagenda mbona ku biganiro nk'ibyo, ngiye kuvuga ati nuko ndimbati ari we bafashe na kari wumenyekanye mbere, ariko n'abandi bazamenyekana. Ese nk'umuntu yibamo koko, ubona ibyo bintu biyibamo cyane buriya? Ku ruhande rwanjye ntabyo nzi, ntibirambaho, ntabwo iyo kese ndahura nayo. Rero sinzi niba ari ukuri cyangwa atari ukuri, ariko icyo mpamye ntabwo ubusambanyi buri muri industry ya sinema, buri ku isi yose. Ntabwo ari industry ya sinema gusa, ntabwo ari industry ya sinema gusa, nuko wenda impamvu aribo abantu bagaragara, public figure, ndavuga ngo nibo abantu bagaragara, ikintu cyose kibaye kigahita kijya ku karubanda, umuntu agahita mumenya. Ariko ibikorwa ni byinshi, ubusambanyi bukorwa ni bwinshi kandi bugakorerwa mu nzego zose, muri sekiteri zitandukanye, burakorwa. Rero ntago ibyo ari byose nabo babivuga, nta research bakoze ngo berekane bavuge bati muri sinema nyarwanda umubare 50% ni ubusambanyi. Hari abavuga ko batswe ruswa igitsina, ruswa abantu bose, ntabwo ruswa kujya muri filime runaka ni urugero, ntabwo kugira bemererwe nyine kuba mu bakinnyi ahantu runaka, hari abajya babivuga nyine gutyo mu buryo butandukanye. Ntabwo jyewe mbizi pe, naba nkubeshye, kuko wenda nk'amafilime jyewe nkinamo, wenda duhere estimate. Estimate nababwiye uburyo jyewe nayinjiyemo n'umuyobozi wayo simuzi pe, ni ukumwumva ariko simuzi, sindahura nawe. Rero sinza wenda aho izo ruswa zitagirwa,
impanga nayo ndi moni ya Diane yahoze itwa Diane muri estimate ni ya bahavu ntabwiyereswa nigeze nyakwa rwose pe ntayo nzi n'izindi ngenda nkinamo rwose ntabyo nzi ariko sinabihakana kubera ko ibyo ni ibintu bibaho muri rusange ruswa y'igitsina no mu kazi gasanzwe ujya kumva abantu barabivuga bati kugira ngo hari ubone akazi nuko banza kugira ibyo ukemura n'umuyobozi rero ntabwo gye navuga ngo hari percentage runaka zirenze ahandi tuvuge muri yo industry ya cinema nta percentage runaka ihari nzi ishobora kubihari ariko gye ntayo nzi ivuga ngo umubare runaka ku ijana niwo munini cyane ukurikije izindi industries umwana w'umukobwa cyangwa umuntu uri kureba kino kiganiro yego akazagira igihe wenda kugira ngo ajye mu bintu runaka abone akazi akakwa iyo ruswa y'igitsina nibiki yaba yibesheho mu gihe yabyemera kuyitanga usibye kuba yaba ari umukristo gusa ariko ni nibiki yaba yibeshye mu gihe yakora ikosa ryo gutanga iyo ruswa yaba yibeshye ikintu kinini cyane mu by'ukuri ubwacyo ni igisebo kuri nyiracyo kuvuga ngo niba ugiye muri wenda tuvuge muri industry ya cinema umuntu arakubwira ati kugira ngo uze nguhe umwanya mwiza ube umustar nuko tubanza tukaryamana icya mbere wiyambuye icyubahiro cyawe icyo nicyo kintu wiyambuye ubundi nkunda kuvuga ngo umuntu niwe wihesha agaciro nutiyubaha ntawe uzakuba rero biba bisaba ko umuntu aba serious akaba serious ku mukobwa akaba serious ukihagararaho ntibivuze ko niwihagararaho batazabigusaba bashobora kubigusaba nk'uko wari ubivuze ariko agomba kwitega ko uwo muntu uyimusabye si we wenyine abonye n'abandi benshi kandi ahita ahinduka iki ubusa imbere ye ka gaciro kakabura cyakizera akakimutakariza hari n'igihe wenda nk'umugabo avuga ati uyu nguyu namurungurutse namubonye tu nta kigenda ugasanga wishe izina ryawe ry'uyu munsi n'ejo hazaza rero agomba kwitega ko izina rye riba ripfuye ubwabyo ni icyaha noneho kwiyambura agaciro kawe yego ngira ngo hano haba harimo amasomo akomeye kuri sosiyete ni nayo mpamvu tuba tubaza ibibazo nyine bigiye bitandukanye kandi bifite umumaro ku bantu ariko Justine agira akunda gusoma Bibiliya buriya yego nkunda gusoma Bibiliya buriya se ni nka mu bamama bari muri Bibiliya harimo ba Esther harimo ba Debola harimo ba Hana ba Sara n'abandi benshi batandukanye hari inkuru y'umumama ukunda cyane ifite n'ikintu kwigisha muri Bibiliya zose zirigisha kandi zigisha mu bice bitandukanye ariko wenda witwa Abigail ni umugore w'umunyabwenge cyane rero kubera nkunda ibintu by'ubwenge by'ubuhanga yaranyespiye cyane harya Abigail yabigenje ute Abigail yari afite umugabo Nabali rero ngo yari ikigoryi rero Abigail nk'umugore w'umutima w'umunyabwenge byatumye arengera urugo rwe byatumye arokora umugabo we bituma umugabo we aticwa umwami Dawudi yari agiye kumugirira nabi ntabwo ari ukumugirira nabi nuko Dawudi yari yohereje abagaragu be abantu be kugira ngo bagende bajye kuri urwo rugo rwa Nabali babafashe babaha amafunguro ubufasha butandukanye ariko bagezeyo uwo mugabo arabyanga ariko umugore abyumvise za ntumwa ziragenda zibwira Dawidi rero uko byagenze Dawidi ararakara aravuga ati uwo mugabo agomba apfe ariko umugore wabyumvise ahita akora bya bindi byose umugabo yakagombye gukora aragenda ajya kureba umwami Dawidi amwikubita imbere aramubwira ati rwose tubabarire umugabo wanjye nk'uko izina rye riri ni igicucu tubabarire rero ubwenge yakoresheje numva mparanira kugira ubwenge kandi ngira n'inama abagore bagenzi banjye bubatse ngo ibintu byose bashishoze bagira ubwenge ntibahutireho hari igihe ushobora kuba ufite umugabo wenda uri week ufite intege nke mu bintu bitandukanye ntabwo rero wenda tugarutse inyuma n'icyo wambwiraga ntabwo ari byiza guhita ujya gutaranga umugabo wawe urugero ubu ubaye umupfapfa Bibiliya avuga ngo umugore w'umunyabwenge yubaka urugo ariko ngo umupfapfa we akarwise bishatse kuvuga iki nange kukikubaza none izo kimwe nibyo nyine bishatse iyo bavuze ngo umugore w'ubwenge yubaka urugo
umupfapfa akarwisenye c'est la veut dire ko bishatse kuvuga iki uko mbyumva n'urwo rugirano ndi nguhaye rwa Abigayiri Abigayiri urumva yubatse urugo rwe kandi arengera nande n'umugabo mu buryo bwiza kandi bwiyubashye umwami umujinyuragabanuka ntiyabagikoze ibyo yagambiriye nawe kandi byatumye arinda n'umwami kuvusha amaraso kuvusha amaraso rero umugore w'umunyabwenge harimo ibintu byinshi ugomba kugira ubwenge ku mugabo wawe ukamenye se ibi bintu nibyo kuvugwa nibyo nari nkwayo urugire nti wende reka duhere kuri hariya waruvuzutse hari abantu benshi baza muri social media bakavuga amabanga y'ingo zabo buri uba ubwenge buba bwarangiye nta bwenge uba wagize biba bisaba kugira ubwenge mu bana kuri famiye y'umugabo wawe ku nshuti z'umugabo wawe kuba mu bana mu rugo ni ukuvuga ngo kugira ngo wubake urugo rwawe n'uko uba ufite ubwenge ugashishoza ntuhutireho ikintu cyose kibaye uravuze ikintu cyose kibaye uragisohoye ikintu ya yego ngira ngo birumvikana cyane ati Abigayeli rero buriya bwenge bwa Abigayeli buriya nk'uko wabivuze niwe watumye umwami atagirira nabi umuryango we kandi yari yarahiye ati mpaka byanze bikunze bigende kuri iyi bihuriye hehe iyo mu rugo n'urugero habaye ikibazo umugore n'umugabo bagiranye ibibazo ibyo ari byo byose buri ubundi ninde warukwiye guca bugufi ya mbere y'undi ari n'urugero umugabo yihagazeho ntashaka guca bugufi ngo yemere ikosa n'urugero n'umugore nawe ati reka ati bose bakajya juru bakajya mu bicu buriya muri iyo situwasiyo iyo habuze uca bugufiye wenda bikanatera ibibazo bitandukanye buriya w'umuntu ya bureminga ni umugabo ni umugore ubundi umunyabwenge niwe wakagombye guca bugufi umunyabwenge yego Murabo ntago nakubwira ngo umugabo niwe waca bugufi umugore niwe umunyabwenge muri abo bombi niwe wakagombye guca bugufi kugira ngo yubake urugo rwe yego ibibazo bibaho ntonganya zibaho kutumvikana bibaho kandi hari ikintu wenda tujya tuvuga ugasanga umuntu arashaka kumva ibintu nkundi ntago bishoboka nteye ukwanjye gutandukanye na uteye ukwawe gutandukanye umugabo wanjye ateye ukwe umugabo wawe ateye ukwe umugore wawe nduga ngo muruzuzanya ni ubudasa haba hari ubudasa rero ubwo budasa bugomba gushyirwa hamwe nduga ngo niba habuze uca bugufi umugore akavuga ati giye umugabo wanjye niwe uri mu makosa umugabo nawe ati umugore wanjye niwe uri mu makosa icyo gihe hakora ubwenge nubwo bwenge nakubwiraga hari n'uwemera guca bugufi akavuga ati okay kubwa inyungu z'umuryango kubwa inyungu z'abana bacu kubwa inyungu z'urugo rwanjye reka nemere nce bugufi agasaba akaba yasaba n'imbabazi atigeza kose akavuga ati okay mugabo wanjye rero umugore wanjye rwose reka ibi bintu bye gutuma dutandukana cyangwa se reka bye kudusenyera sibyo byaduhuje hari byinshi twaciyemo turabishobora ariko reka twubake ya bigakunda ufite ubwenge niwe uca bugufi kuko icyo gihe buri muntu wese aba yireba akavuga ati jyewe ndi mukuru nanjye ndi mukuru kandi noneho ubwo bukuru bwacu nta kosa nakoze ariko iyo ushaka kubaka nyine uca bugufi bwa bwenge nakubwiraga ukoresha impano y'ubwenge oya ntabwo ari impano kwa ahubwo ukoresha ubwenge kuko Imana iba yaraduhaye ubwenge hari igihe Justine ajya agira gutya akanyarukira kizabonwa akanyarukira akanyarira cyangwa akanyarukira mu yindi misozi itandukanye mu butayu butandukanye akajya gusenga ajya agira bene ibyo bihe cyangwa yarabigize wenda mu buzima bwe yego narabigize oya ntabwo nzi henshi nzi nka hamwe ngira ngo hamwe honyine ni hamwe mu misozi ya kuri ahandi ni nka kuri restoration 12 kuri 12 ahandi ni ahandi nabonye ntabwo ari ubutayu ariko ni jardin nziza ukenda ukicarira ugasenga za zandera oya ndera hari ahantu heza nyine ukicarira ukisengera ukava mu rusaku ukava mu bintu bisakuza mu majwi menshi ukihererana n'Imana yawe ukayibwira ukayishimira ukayisaba ukayiragiza biri imbere
hari abantu bakunda cyane cyane gusengera mu butayu. Rimwe na rimwe banabibwira abandi bantu ati njyewe nkunda gusengera mu butayu, akaba yakugaye avuga ati Imana kiba hose ubujya gushaka iki mu butayu. Wowe ubundi uvuga iki ku banyabutayu babakunda cyane? Ibintu byose ni imyumvire biterwa n'uko umuntu yarezwe mu gakiza. Hari umuntu urerwa abwirwa ko agomba kujya mu misozi gusenga, ndetse hari n'ingero ati Yesu yararaga ku musozi asenga bwacya akajya mu bantu agakiza indwara agahaza agakora ibitangaza ibintu nk'ibyo. Rero ntabwo nta muntu ncira urubanza biterwa n'uko yigishijwe. Ntabwo navuga ngo ni bibi cyangwa ngo mvuge ni byiza, biterwa n'uwo muntu. Kuko uko kuntu tubayeho dusenga, hari umuntu usengera mu rugo bigakunda, yes, rwose wamubwira kujya n'ahandi ntibikunde. Hari n'umuntu wakubwira ati giye mpora mu butayu. Gusa icyo nemera, ushobora kwitarura ukajya ahantu ukicara ugasenga, atari ukuvuga ngo niho Imana iri bukumve, kuko Imana iratwumva n'ijambo ritaraba kuko mu kanwa Imana iba yamaze kutwumva. Ariko mbese numva ko ari bwo buryo umuntu aba yahisemo bwo kuba yajya gusenga ahantu. Ariko nanone nk'abantu wenda bajya mu butayu cyane babigize nyine, hari babigize umwuga mugani, rimwe na rimwe hari gihe bahura n'ubuyobe, yeah, ugasanga bahuriyeyo n'abantu benshi b'ubuyobe bakabayobya, bakaba bakora ibintu bitari byiza, bakayoba mu buryo bw'ubumana. Ariko umuntu ufashe inzira ye akagenda akihereraho yakwicara hose Imana iramwumva. Ngira ngo ni ibintu byumvikana mwa banyabutayu mwe. Ya ni ukubyitondera. Ikindi wenda hari igihe umuntu avuga ati njyanye umuhanuzi mu butayu kugira ngo amanurire, ngiye gushaka abahanuzi. Ibyo nabyo hari abantu bigishijwe gutyo. Ujya kubashaka nawe? Oya, ntabwo mbashaka. Nta gihe uravuga ati ni urugero wenda bakubwira abamama bagenzi bawe. Abamama nimwe murabikunda cyane, niyo mpamvu wenda mba mbibaza. Kandi ibibazo mbaza, haba harimo amasomo akomeye. Ibisubizo mba mbitezemo amasomo akomeye ku bantu bakurikiye ikiganiro. Ukavuga buti runaka akakubwira ati hari umumama w'umunyamasengesho ukomeye ahantu hana, tuzajya gusengerayo. Nyine ngo uhaguru kuvuga ati ufite papasi yuko ugiye gusenga, ariko binakubitiyeho yuko bakubwiye yuko nyine arebamo kabisa. Nibirakubaho wenda kuvukira n'umukobwa ngo gube wajya gushaka umuhanuzi ngo aguhanurire? Byambayeho. Ariko ikibazo ngira wenda ntabwo iyo bigenze gutyo ntago bamvugaho, nicyo kibazo nagiye ngira. Ntago bamvugaho. Sinzi impamvu ikirere kiranga pe. Ugasanga wenda abo twajyanye, nibyo reka nsubije icyo kibazo byambayeho rwose, ntago nabeshya ngo ntago nakurikiye abandi, ntago twapanze ngo tujye kureba umuntu usenga, ibyo byambayeho. Ariko ubu ngubu rwose nagiye nsobanukirwa, ndasobanukirwa ntago ari ibintu nk'imbaraga, nkishyiramo imbaraga. Imana nishaka kuntumaho izantumaho, cyane ko Imana itananiwe kuntumaho ahantu umuntu. Rero inshuro nyinshi muri uko kugenda usanga batamvugaho, rero natahaga mbabaye, abandi bakabazenguruka bakabavugaho, ariko gene bamvugeho abasa ni ukubera ikijye batamvuze abo itimu mwajyanye, bakababwira ibyabiwe bakakwihore biraryana ababizi biraryana, ubumva nyine bakuvugaho bakuvugaho. Ariko tukirengagiza ko uri kuvuga niba koko ari Imana iri kumuvugisha ntabwo ayitegeka ibyivuga. Rero aho rwose wenda nk'abantu bameze nkanjye bajya gusenga bakitegura kuba ari bo bavugeho ntibikunde, niba turize Uwiteka Imana iravuga kandi ivugana nabo, cyane ko ibintu byanjye byinshi nanjye byibonera haba mu nzozi. Yego, rero nuko byagendaga. Buriya se hari abantu batunzwe no gusabiriza amasengesho ku bandi, ari nayo mpamvu rimwe na rimwe abantu babavangirirwaho, ugasanga buri gihe ni nyaboneka ni munsengere, bimeze gutya ni munsengere, agahamagara ahantu hose reka mbese watashobora gufata n'umunsi cyangwa ibiri ngo yicarane n'Imana yibwire ibibazo bye, ahubwo akagereka akaguruka kandi akabaze ngo baramusengera gusa. Muri abo bantu baba bari mu kuri ijana ku ijana, birashoboka ko abantu bagusengera, wenda ijambo ry'Imana ritwereka abantu bagiye basengera abandi. Wenda reka mvuge nk'urugero rwa Petero ngo ari mu nzu y'imbohe, bagenzi be abitorero bagize umwete wo kumusengera, baramusengera, Imana ikora igitangaza. Ibyo birashoboka
ariko hari gihe uba umvuri down uri hasi ukumva ntambara ukumva ukeneye abandi bantu bakuzamura mu buryo bw'umwuka mu buryo bwo gusenga ariko ibyo bitandukanye nanone na wa muntu udashobora kwisengera na rimwe ngo ategereje ko abantu bamusengera ugasanga ahantu hose aratanga ibyifuzo musengere ariko we atabashije kwisengera icyo nanone mbona nakizana muri cadre ya y'ubukure umuntu abataragira ku rugero rwo gukura umuntu nasobanukirwa umuntu nakura mu buryo ubundi dukuzwa n'ijambo ry'Imana gusoma ijambo ry'Imana gusenga kwiyiriza ubusa se kuba bishobora hari abantu bakubwira ko bo batazi kwiyiriza ubusa ariko ukitegerezo cya Yesu atwereka ko kwiyiriza ubusa ari ibintu yakoraga mu batabishobora abanza na urimo yo ndabishobora cyane uburyo se ugirenza amasengesho y'iminsi ibiri ndayashobora irako ibiri niyo myinshi itatu utarya utanywa mugani wa oya ndanywa ndanywa umuntu ajya gutubwa ngo ntabwo we ngajya arenza ibiri Naye yego ntago amurenganya ni kumuhamagara yego ni kumuhamagara rero aho nari mvuze ko dukuzwa ni jambo ry'Imana ahanga wenda ngaruka inyuma abantu bakuriye kujya muri Bibiliya abantu bakuriye gusoma ijambo ry'Imana yes bakamenya iki Imana ivuga ese muri situation Imana irayivugaho iki yo biraryoha cyane iyo wasomye ijambo ry'Imana no guhishurirwa bikaza ukumva urimo uragenda usobanukirwa ibintu bitewe no gusoma ijambo ry'Imana rero abakristo benshi bakiri batoya nyine ntago bikoze ijambo ry'Imana bayumva abahanuzi reka tujye kureba abahanuzi kandi noneho mu byukuri abahanuzi hari abahanuzi b'ibinyoma bahari hari n'abahanuzi b'ukuri bahari ariko abo bose uzabamenya kubera ijambo ry'Imana icyo ribavugaho ko ijambo ry'Imana ibintu byose ryagiye ribivugaho abahanuzi b'ibinyoma ndetse n'abahanuzi b'ukuri rero abenshi barayoba nigeze kubona ibiganiro mukora bijyanye n'abahanuzi nyine ukuntu barya amafaranga y'abantu ibisambo byibisha Bibiliya bibaho cyane bibaho rero iyo utari mukuru mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'agakiza abo bantu barakurya cyane bakugeraho rwose bakaba bagutwara wowe nta muntu uragutuburira urakubagira nta uranuburira muri ubwo buryo bwo gusenga wenda rimwe hari umuvandimwe wanjye abibugande hari umusore rero hano wabagaha ajya ibugande sinzi uko bahuye ariko nawe naje kubona ko yari umutobozi nuko barasenganye nyuma aza kugaruka mu Rwanda umubyara wanjye arahamagara atumva ati hari umusenzi nabonye uvuye mu Rwanda ye baba we yadusengeye ibintu byakomeye none ndagira ngo asengere na mama mama we yabaga hano yararwaye ndabwira ko abo bantu sabatubuze ato yati ni umuntu uri mu mwuka w'Imana uwo muntu ndamuhamagara turahura araza mujyana aho mama w'uwo muntu ari ariko ndamureba ndamugenzura mbona ye baba we umva ari kubapfunyikira mbese ukabona nta jambo ry'Imana ari gukoresha nta jambo n'irya somye nakantu karaho atazi no gusobanura gusa akajya muri mwizina rya Yesu turasoza ndamubwira ntari kontu uyu muntu wawe nabonye rwose ari umutobozi ntakigenda pe erega dufite n'umwuka w'Imana n'ubwenge yego rimwe na rimwe hari igihe twirengagiza ubwenge bimwe navugaga ugasanga umuntu aba ngo ni mu mwuka ariko Imana yaduhaye ubwenge ntago mpakana umwuka urahari kandi umwuka ugengwa na nyirawo rero uwo muntu nkomeza kumugenzura atangira gusaba amafaranga nyine aho ngaho ati mukama aya mafaranga yanaye reka bibwira uwamuje nawe ndambwiye ntari gusaba aya mafaranga ati nta kibazo ndayamuha yari menshi se uretse turahagira noneho bukeye arambwira ati rero kugira ngo uyu mubyeyi akire nuko ngomba kuzajya ku musozi nkamusengera mu masengesho y'iminsi itatu kandi nzavayo yakize ntihe ukabigenza ute rero ati muranyongera andi mafaranga yandi mwari mwarayamuhaye ati muranyongera andi mafaranga yambwiraga mu bihumbi bigera muri 40 ese ayo nayiki ngo urumva ngo nitike ngo nukuzajya mu misozi ya kure nkagenda nkamara yo minsi itatu nkamusengera ndamureba ndavuga nese koko none wanamureba no kwisura ukabona nawe ubwo afite ibibazo birenze bikenewe urukweto rwarahengamye rwaracitse ipantaro yaracitse akavumbi karamurenze ahandise gura ku bahanuzi bari bunyumve abumwe agatukisha bose ntabwo mvuze ko bose ariko bameze yego
wa murebo kavuga ati siwe nawe ubwe ntabwo ari kwisengera sino kuvuga ngo wenda ni ikigeragezo arimo kizarangira ariko ukabona mbese n'umuntu rimwe na rimwe dusebye imana ntabwo imana yacu inaniwe gu providinga ku buryo we nk'umukozi wayo ahubwo we wayisebye ntabwo imana inaniwe kuguha ibyuzuye kugira ngo ugende ukorera imana udasigira n'abantu confusion ku buryo umuntu wese adabutinga akavuga ariko se uyu umukozi w'imana umukozi w'imana se amera gutya umukozi w'imana se mbese ukabona ni ibintu rimwe na rimwe biba bidasobanutse rimwe na rimwe navuga ko bitukisha n'izina ry'imana haba mu bapagani haba no mu bayimenye rero numva uwo muntu rero akomeza kunsaba ayo mafaranga avuga ati rwose mu nyongera andi mafaranga agenda mugira mu butayu musengere ariko nyine wamureba physical ukavuga ko se koko mu byukuri nawe nabanze yisengere imana igira ikimukorera nzaguhamagara uwo mubyara wanjye rambwani rero uyu muntu arimo arakurya amafaranga y'ubusa nta kindi ari gushaka nuko nyuma arongera arakomeza ati nibindi narwaje umwana ari mu bitaro rwose mugira amafaranga mu byoherereza mbese ugasanga ni ibintu bya business ayo mwaje kuyamuha yo kujya mu butayu narabyanze naramubwiye ati ya reka ibyo ari byose uyu muntu arimo aratubeshye ntaho azajye ntaho azajye rwose azayirira yego ibyo byanze arongera ati ahubwo ati umwana wanjye yarwaye mumfashe ari mu bitaro amerewe nabi ndamubwira nti okay ni noneho reka ejo nzaze njye kumureba arabyanga ngo urumva ngo uyu munsi ngo nibwo bari budusezerere ngo urumva nta kibazo ndaza magere ngo yango nta nubwo bari kwemera ko kwa muganga winjire deja utwo n'utuntu nagiye mbona hashize iminsi arongera arahamagara arambwira ngo yapfushije papa we ntiyone n'ibyago ntese mutuye ambwira hano ku rubanza ari za kibungu ndabuga nti nta kibazo ejo tuzaza tuzajya gutabara yabwiye ko yapfushije papa we ari gusaba amafaranga yo kujya kumufasha gushyingura nuko rero uwo muhanuzi ati umwana yarwaye rero nawe utereka njye kumusura akubera ibamba mu by'ukuri abimbwira numvaga arwaye koko numvaga najya kumusura ndamubwira arwariye he arambwira ngo ni kibagabaga ndamubwira nti okay ntacyo ndaza kumusura umbwira aho ari atoya turumva tugiye gutaha bagiye kudusezerera nawe nta kibazo nanjye ndahagera atoya ati ntago abaganga bakwemerera reka ndavuga se uyu muntu uri kumbwira ngo abagane banyemerera umuntu ari mu bitaro ni kubera iki numva mbyibajeho nyine ndavuga nti mbese nkomeza kugenda mbona utumenyetso by'uko uyu muntu ashobora kuba ari umutubuzi bukeye rero noneho arampamagara hashize iminsi ati rwose napfushije papa kandi nta buryo bwo kujyayo ndakwinginze nyoherereza amafaranga njye gutabara avuga ko yapfushije papa yapfushije papa we ndamubwira rero yo ko ari ibyago numvaga ari byo ntabwo nigeze numva hari nkurumva ntuhe tutekereza ko ari ukubeshya yego birumvikana n'umuntu noneho ubesha kubeshyera sego yapfuye sinzi niba yarabeshye cyangwa atarabeshye ariko njyewe nabonye ko ambeshye ndamubwira ni rero ni ibyago muzashyingura ryari hehe arambwira tuzashyingura ejo ndamubwira nti yone ntacyo ntituzagutabara ni wowe umbwire gahunda uko imeze ejo tuzagutabare uburyo bwo kugenda se ni ugutega ni bisi ibintu nk'ibyo arambwira ngo sawa nimugoroba rero aza kumpamagara nza kumuhamagara amubaza gahunda uko imeze arambwira ati urumva yewe ati ntiwigore ntiwirirwuza ntuzaze ntacyo wanyohereza amafaranga nkajyayo ni kure ndamubwira nta kibazo ngewe nzaza tujyane umuntu ari kwanga umuntu kuvuga ngo ajya kumutabara kuva ubwo ntabwo telefone yongeye gucamo ubwo rero mpita mvuga ni ya makenga yanjye nakomeje kugira nkimubona bwa mbere ni ukuri mpita mbona ko ashobora kuba abeshye kandi mu by'ukuri abantu benshi byagiye bibabaho nagiye numva ubuhamya bw'abantu benshi umuntu akakubeshya muri ubwo buryo kagutuburira hari ingo zagiye zisenyuka umuntu akaza akamubwira ati uyu mugabo mubana si uwawe kandi mubyaranye gatanu mubyaranye rimwe mubyaranye kangahe ugasanga umugore arahagurutse aragiye ati uyu mugabo si uwawe cyangwa wikundana n'umusore akaba aturiye si we wawe bakaguhambira barapanze abakomisiyoneri b'abahanuzi yego nabyo bibaho ugasanga umuntu yagerayo akicuza akavuga ati iyo mbimenye rero abo bantu babaho
Ya no kubga Yesu bahozeho kandi na Bibiliya irabivuga abahanuzi b'ibinyoma nyine bazaduka. Rero icyo ndashaka kuvuga tubatahura gute? Tubatahuza ijambo ry'Imana. Iyo ubone ijambo ry'Imana bari kurigoreka bari kurivuga ko ritari niho hantu utangira kubakeka ukavuga ati uyu muntu bya byose arashaka inyungu. Noneho nibyo bindagenda kubwira ku ruhande nagize ibyago nagize ibibazo nakenye banyirukanye mu nzu ibyo byose barabivuga. Hari n'igihe akureba akavuga ati uyu mumama ni munini buriya nta kibazo afite yabona wenda ufite n'imodoka akavuga ati umva Imana ikureze impanuka Imana ikurinda abana Imana iguhereye abana kujya hanze n'urugero ariko kugira ngo akureshye yakureshye ejo muhe bitanu ejo mutumira muhe 10 nuko byitondera ntago byoroshye kubatandukanya ariko kandi no gushishoza wenda dusubiye inyuma gato mu bukumi bwawe muri fiancée yawe nta bageze baguhanurira wenda bakuvangirirwaho ku byo ibintu by'urugo abantu bakunda abanyempano cyangwa abahanuzi bakunda kubyivangamo cyane ukuntu umuntu abishaka cyangwa atabishaka bakubwira katari we aba bintu byinshi bijye bitandukana nabyo geze bikubaho wowe ntabwo gyewe nakunze kubana n'abahanuzi cyane kirageze cyane ubanza nta byari bitaraduka byari bihari ariko wenda bitari cyane gyewe ntabwo nakunze kubana n'abahanuzi cyane nyine izo groupe z'abahanura ntabona ari mfite ntabona ari nzi nta wigeze umpanurira ngo uyu ni wawe cyangwa uyu si wawe aho papa w'abana apfiriye nta baratangira twagize gutya tubona oya ntabwo ya maybe bishobora kuba bijyana na karakita y'umuntu gyewe ngira igitsure ngira ngo wenda niyo mpamvu ku buryo umuntu wese adapfa kumbwira ibyo yiboneye ntawe rero kugeza umunsi nawe nawe ndabona okay ngira ngo ubwo bwo mbajije akantu nkako mba nsubije bamwe mu bantu hari umuntu hari abantu mba nsubije birashoboka abantu bamereye nabi ngo bagukeneye cyane nabwiye ati reka reka ati niba warakurikije ikiganiro wumvishe avi yabivuzeho yuko nta gahunda afite yego navuze ngo ugiye kungurisha oya reka reka babangira umu harya ni umukino umuhuza ni umuranga ni umuranga ababwira ntishwiti reka tazabikwibwirira kuri kamera yego ubwo rero yuvuze karu nkako mpamba nkabajije manyira ngo nze kumuharinke we niwumvishe gusa nyine yari ukubwira uti gye nta kibazo nze sister mpaka bikunze ahubwo nti ngaho gerageze urebe ko bizakunda akananirwa nyine bikiri mu nzira noneho mubwire akomeze insiste wenda bizera you never know oya gusa ntabwo namwakuraje nabamubeshye ntabwo wamakuraje yego ntabwo byavamo ariko si icyaha ntabwo ari icyaha uwo ni igihe ni uko numva ibintu ndavuga kuri uwo nguwo oya ntabwo ari icyaha ntabwo ari ni uburenganzira cyane rwose oya nta kosa afite nta n'icyaha yakoze yabibaho uvuga iki ku bantu bashobora kuba bari libre bashobora guteretwa reka ariko mbyita ugasanga basubije nabi baratutse muri ibyo byemezo wenda bafite by'uko wabona akavuga ati ndumva kongera gushaka bitandimo nona ariko ukaba wakora icyo bita vexe quelque de l'amour propre ukamusubiza ibibaza nabi cyangwa umwishongoyeho bikomeye wenda buriya ntiba harimo kwibeshya buriya umuntu ubikora utyo ndagaruka kuri cya kindi abantu bafite ukuntu bateye bitandukanye n'uburere bahawe butandukanye ariko hari principe imwe agengira guhura n'umuntu ntabwo umuntu ahura n'umuntu pari hazari haba hari impamvu uyu munsi ushobora kutayibona ariko ejo ukazayibona si byiza rero kwihenerwa ku muntu ngo yagiye wemeze gutya oya mwakire wumve ikimugenza mu kinyabupfura mu burere umubwire uti rwose ndagushimiye ariko ntago iyi ngingo yakunda ariko niba ushaka ko tubishuti zisanzwe ibyo byakunda ariko ku bijyanye no kuba umugore ntago byakunda no kukubera umugore ntago byakunda ukabimubwira mu kinyabupfura mu by'ukuri uwo muntu nawe asigara anavuga ati wow uyu muntu nubwo bidakunze ariko namukuramo ubundi mumaro yangira inama namugira inama mu gihe agize ikibazo yanyiyambaza nanjye nkamwiyambaza rero abantu benshi ntabwo bakunda ubushuti busanzwe
kubera iki no kuvuga ngo umuntu iyo icya gushaka hatakibonye ahita broke ariko baraso kwibesha no kwibesha nibyo ngubwirane nago you never know ntabwo uzimpamvu wahuye n'uwo muntu mu bantu benshi ku isi yose kucyari we wateyo ntambwe kucyari we wamubwiye gutyo kucyari we wamwiyumvisemo rero hari gihe umuntu abashaka kumva ko icyifuzo cye cyahita gisubizwa iyo kidashubijwe rero bikaba birarangiye ese nk'umuntu ushaka kuba inshuti ya Justine inshuti isanzwe ni ibyo agomba kwitwararika inshuti isanzwe ndumva nta kintu nta condition oya hari ukuntu umuntu ashobora kubateye byatuma utaba inshuti yawe kuvuga umuntu umeze gutya utagira ukuri ni urugero umuntu ugira amanyanga umuntu bese utameze utya ntago yajya mu bantu nagira ami proper cyangwa dolentime uruzi gushaka gushyiraho izo condition kandi ugasanga wenda uwo uri kwigizayo wakamubere mu gishuka muhindura okay aha ntabwo ari ukumuhindura nta muntu uhindura undi tujya tubyibeshyaho ahubwo kumwerera imbuto niba ariko nabyita kavuga atari ku uyu muntu kubera iki yanyakiri yameze gutya kandi abizi neza nanjye ko ariko meze ariko agakomeza akamba hafi kumuba hafi ntabwo ari ukuvuga ngo ni uburyo bwo kwinezeza ushobora kumubwira atari ko muvandimwe ibi bintu urimo ntabwo ari byo wagerageje ugahindura ukamubera umujyanama rero nta kondisiyo ihari ko maze kubibona kenshi wenda nk'abakristo hari icyo bibira kwivanga kwifatanya cyangwa kwivanga n'abapagani cyangwa se n'abanyabyaha no kwivanga mu ngeso zabo cyangwa mu bikorwa byabo kubashyigikira muri ibyo bikorwa byabo ariko nk'umukristo ntabwo nakubwira ngo kube ngo ndashaka umukristo gusa yego ntabwo navuga ngo umuntu w'inshuti yanjye agomba kuba ari umurokore gusa oya kuko ibyo byose no mu miryango yacu abavandimwe bacu si abakristo bose ntabwo bakijwe bose kandi turabana ariko uwo muntu uje mu buzima bwawe arimo arakwigisha iki cyangwa urimo uramwigisha iki ese ntiyaba ari impamvu hari impamvu Imana imuzanye mu buzima bwawe kugira ngo ube wanamubera n'icyo kiraro rero nta kondisiyo yagiye mfite nta kondisiyo ese buri kuri Justine umurokore ni umuntu umeze ute wenda uvuze ngo umugabo uriya muntu ni umurokore bishatse kuvuga ko ameze ute ni umuntu ugerageza cyangwa se wera imbuto zikwiriye abihanye kwihana ni uguhindukira niyo ngo rimwe na rimwe hari igihe twibeshya ukavuga ngo ndi umurokore ariko umuntu yareba ibikorwa ukora akabona n'ubundi urasa n'abandi batari abarokore umurokore ku ruhande rwanjye numva ari umuntu wahindukiye wavuye mu nzira yari arimo cyangwa wavuye mu mwijima akajya mu mucyo kristo akamumurikira niwe nita umurokore uwo murokore kandi iyo amaze kuhindukira atangira kwera za mbuto zikwiriye abihanye Yesu yaravuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo hari igihe twibeshyera rero nkavuga nti ngiye ndi umukristo ndi umurokore ariko umuntu wari akavuga ati aho kugira ngo nkizwe nkawe nabireka abavuze ibintu byinshi abavuze ko uhagaze mu muryango nturi kwinjira uri no kwimira n'abandi binjira noneho umuntu ugasanga ari aho ngaho ngo ni umurokore ariko uburokore nyabwo nemera n'imbuto z'agakiza ngira ngo ni ibintu byumvikana turimo tugenda dusingira umusozo w'iki kiganiro tuba twaganiriye mu ibintu byinshi bigiye bitandukanye aba ari ikiganiro gifunguye ariko byose buri ngingo ibifite ubutumwa kandi ifite n'uwo bugenewe burya hari abantu babitekereza bakabona umuntu ajya kuri social media bakavuga se kuki ajya kuri social media kubera iki ibi n'ibi ariko buriya hari umuntu aba yatumweho kuza kubwira ibyo abwira ngira ngo wenda n'urugero tubivuze nk'ikiganiro twakoze ubushize ntekereza yuko wabonye umusaruro w'abantu wari watumweho hari abantu cyafashije cyarokuye abo bari bagiye kwiyahura abo ngabo bakugishije inama batari kukumenya iyo batakubona waje gutanga ibitekerezo byawe rero abantu bajye babyumva ntibumvemo ibindi si ukwiyamamaza si ukugira uti ahubwo ni umurimo w'imana hari abantu umuntu aba yatumweho ngira ngo bisobanuye neza yego birasobanutse ikindi hari abantu babifata nabi akumva nyine ati YouTube ibintu abantu babijyaho ni babi abantu bavuga ibintu bibi ariko ntabwo niho isigeze noneho nizo platforms turi gukoresha yaba YouTube yaba Instagram yaba Facebook n'ubundi buryo za Twitter n'ibindi ni ukuvuga ngo ni uburyo buriho
tugomba kwemera nyine kuri dusohoyemo niko bimeze ukuri turimo mbere nyine abantu ntabwo iriterambere ryari rihari byabaga byoroke wenda ba pasteur ugasanga wenda barajya muri zo nsengero barimo baravuga ubutumwa bakajya mu misozi bavuza utugoma n'ibindi ariko uyu munsi noneho isi yabaye umudugudu umuntu aravuga ubutumwa araho ari nkuko tumeze gutya ariko ugasanga umuntu uri kumpera y'isi ubwo butumwa bumugezeho ibyo ari byo byose hari abantu bakira kimwe nuko hari abahapfira nyine byose ibintu byose birashoboka hari abahapfira hari nabahakirira rero biba bisaba ngo umuntu we ahitemo ayungurure amenye ibyareba ibyatareba ibyareba cyiro byatangurwa yego arebe ibyamugirira umumaro ko nk'ikiganiro twakoranye hari umuntu wamamagara yarambwira ati najyaga ndeba ibiganiro ariko nkaburi cyamfasha rero icyawe nagifunguye numva mba interested kandi numva ibyo waciyemo birimo birankomeza nk'uwo arakize ku ruhande rwe byibuze ibyo arimo aracamo abonye undi wabiciyemo kandi none wenda bikomeye kurenze bye nawe bikamufasha bigatuma haguruka bigatuma akomera bigatuma yumva ko ashoboye yego naho ibyo ntago wajya uvuge ngo abantu barabyumva kimwe ntago babyumva kimwe nta nubwo turi supposed kumva ibintu kimwe oya nta nubwo tuba turano ku mpamvu zo guhindura abantu ahubwo tuba duhari kugira ngo nimbuto umuntu abiba ni impamvu zatuma bafata umwanzuro ubwo bwabo wo guhinduka turabwo ari twe duhindura yego ngira ngo nibintu byumvikana amatora se mu mpanga siri arakomeje harya buriya amatora arakomeje mbonereho gushimira abantu bose uyu munsi amajwi mfite ni ukuri ndayakesha abantu ndayakesha inshuti zanjye ndayakesha umuryango ndayakesha abantu ntazi ntazi ari nabo benshi ibyo ari byose aho ngeze ntabwo navuga ko hari ikindi nakoresheje ahubwo ni kwa kundi umuntu akwikundira akavuga ati reka uyu mubyeyi mutore reka nkunda ibyo akora nkunda ibyo akina reka muha amajwi yanjye rero ndabashimiye cyane pe harya ari kubaguta ahubwo n'abandi batari babyumvishe bagutora amatora ari kunyura ku Nyarwanda hari linki zihari ukandaho hakaza urutonde rw'abantu bose bakina mu mpanga rero ugakomeza kureba hariho amafoto yacu twese ukajya ku ifoto y'umuntu hepfo ye handitse vote ugakandaho bakuzanira uburyo bwo kwishyura ushaka kwishyura ukoresheje MTN momo ushaka kwishyura ukoresheje Airtel ushaka kwishyura ukoresheje Visa card na Mastercard ndumva ari byo aho rero ukandamo bitewe n'uburyo uri bwishyuremo wamara gukanda bakakubaza nimero yawe ya telefone ukayishyiramo amara kuyishyiramo bakakubaza umubare w'amajwi ushaka guha umuntu ijana ni amajwi abiri 204 510 2025 500 gutyo bigiye noneho ugakanda aho wumva bitewe n'amafaranga ufite kuri telefone yawe iyo umaze kubikora baguha message iyo message ibirimo imibare ni nka code baguha iyo mibare uyandika handitse OTP iyo umaze kuyandika rero ni ibisanzwe ukurikiza amabwiriza nka kuri umuntu ajya kubikuza kuri momo ugashyiramo umubare w'ibanga wawe warangiza bakaguha mesaje ko igikorwa kibaye complete rero iyo byanze gifeyirinze nabwo baguha mesaje ngira ngo ni ibintu byumvikana uwashaka wenda kumubaza izi detaye iyo link n'ibindi ashobora kumuhamagara kuri telefone ye igendanwa ya 0788 5 6 9 3 1 ngira ngo ni ibintu byumvikana yego Justine reka tugushimire cyane kuba waduhereje uyu mwanya ukatuganiriza nkunda kuvuga ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo abera bayo bakora iguhereza umugisha cyane n'ukuri kandi nutagwisari ntabwo uzabura kubona umusaruro w'ivuga butumwa umaze gukora n'irindi bikuri imbere ryinshi Imana iguha umugisha wakoze kudugenera uyu mwanya ukatuganiriza ndabashimiye namwe kongera kungirira icyizere mukantumira mukabona ko hari icyo nabwira abantu b'abanyarwanda bari hanze y'igihugu ya ndabashimiye Imana ibahe umugisha amen.